Reka mbasuze kandi mbifuriza ibihe byiza abakunzi ba Ragrazi ya Afrika. Twizera ko muri hose mumeze neza kandi ibintu bikomeje kugenda neza. Kandi reka mbabwire ngo byashoboka ko wenda waba uri udukurikiye ariko ubuzima butameze neza, ariko ntago ibyo byagatumye wiheba, ahubwo no kusaba Imana ndetse no tunagusabira kwihangana, Imana igakomeza ikakorohereza. Ejo tukazaba tuvugana cyangwa sukurikira ibiganiro bya Ragrazi ya Afrika, ariko ibintu bimeze neza, wihangane rero kuri no siniko bigenda. Uyu munsi biba bimeze nabi ariko ejo bikagenda neza, nicyo nababwira. Uyu munsi rero ndaje ngo twiganirire ku mukinnyi witwa Flip MULRYNE. Imbuga nkoranyambaga zacitse ururondogoro, abantu basakuje bibaza bati ibintu bibaho bitewe nuko ni igitangaza cyabayeho. Flip MULRYNE abantu bamenye cyane akina mu ikipe ya Manchester United, tayari ubu ngubu yibereye padiri. Yabaye padiri. Hari imyuga, hari akazi kamenyerewe cyane cyane ku bantu bigeze kuba bakinnyi. Abantu benshi batatekereza ko umuntu yava mu mupira w'amaguru ngo ajye gukina, ngo ajye kuba padiri, kuko abenshi ujye ubabona ba Guardiola, ukababona abenshi nyine n'abakinnyi n'abantu baba barabaciye mu mupira w'amaguru, hanyuma bikarangira bibereye abatoza. Umuntu ashobora kuba umutoza cyangwa se akajya kuba nyine agakina nko muri fi, akajya gukina nk'amafilime, cyangwa se akaba umwanalyzer, umuntu ushobora kugenda kanalizinga imikino uko yagenze akavugaho ibintu biri gupfira. Ariko uyu nguyu we Flip MULRYNE we ntago yigeza kuri ibintu nk'ibyabo, we yavuye mu mupira w'amaguru yigira mu gipadiri, ubu yemerewe kuba padiri ku myaka ye 46. Ubundi uyu mugabo amazina ye arambuye yitwa Patrick Philip Steven MULRYNE, n'umunya Irlandi, yavuze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1978, ubu tuvugana yujuje imyaka 46. Uyu mugabo ubundi yakuriye akina mu ikipe y'abatoya ya Manchester United, hanyuma aza no kwikinamo, ariko hagati aho yaje kujya akina muri Norwich City, nawe yarahakiniye, ndetse na Cardiff City naho yarahakiniye. Ariko ku myaka ye 31 nibwo yashoje kariyeri ye yo gukina umupira w'amaguru, hanyuma ayoboka ikintu kiyobokamana. Abantu benshi ntago babyumva, bakavuga bati nta kuntu umukinnyi yava muri football ngo ajye gukina, ngo ajye mu iyobokamana aho kugira ngo ajye kuba umutoza nk'abandi, cyangwa se ngo ajye kuba umwanalyzer, cyangwa se ajye kuba wenda nk'umuntu runaka wenda gukora mu makipe nyine ave muri ibyo bintu bari byajyamo. Kuko murabazi benshi mu batoza, ndetse abatoza benshi bari no kuba successful muri no minsi babanje gukina umupira. Michael Arteta muramuzi, umutoza wa Arsenal, Guardiola ngira ngo muramuzi, muramuzi ko muramubizi ko ari abakinnyi baba barigeze kugacishaho, hanyuma bamara gukina umupira w'amaguru bakavuga bati reka twiyobokere umwuga w'ubutoza. Zidane ngira ngo murabazi benshi cyane n'abatoza, ariko babanje no kubaho abakinnyi. Abakinnyi rero si benshi bashobora gufata umwanzuro akavuga ngo ndetse tuvuye mu mupira ariko turaburetse burundu. Uyu nguye Philip yaretse umupira w'amaguru yiyobokera iyobokamana, ariko abantu bamuzi neza ko n'ubundi agikina n'umupira w'amaguru ngo yari umukristu wa nyawe, uwo yari umukristu w'umukatolika, ari kubyumva bya hatari ewana. Misa ntabwo yayisibaga, yari umuntu wikundira misa akajya gusenga. Rero ibyavuyemo nuko nyuma yo kurangiza gukina umupira we yemeye akavuga ati njyewe ngiye kwibera padiri. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru rero uyu mugabo yavuze ati njyewe nkikina umupira w'amaguru yego narishimaga, ariko nabonaga ibyo bintu bitama kwisanzura ngo numve negeranye n'Imana, ariko ubungubu ndashima Imana ko mbaye nibura negeranye nayo, nkaba ngiye kwibanira n'Imana, nkaba ngiye kubana nayo umunsi ku munsi, nzajya mpora nshima, nzajya mpora nsenga ndi kumwe n'Imana. Kandi uyu mugabo Flip
twavuga ko uyu ni nk'urundi rugero ku bandi bantu urumva hari abantu baba bari mu mwuga runaka bavuga batari ku uyu mwuga ntago wankundira ko naba najya muri ibi bintu cyane cyane nk'abantu bari mu miziki ugasanga umuntu yikorera ama hip hop ewana ariko akavuga ati se ntajya gukora ibi bintu ugasanga umuntu ni umukinnyi mwiza muramuzi cyane abakinnyi beza murabazi biba ntibizabatungure Cristiano arebeyeho mukumva ngo Cristiano yagiye kwibera padiri abantu besho bajura kuzatungurwa ariko si icyo gusabenda twanavuga ahubwo ni no kuvuga ngo nta kintu wavuga ngo kidashoboka kuri inosi uyu munsi ushobora kuba uri umuntu runaka abantu bakwemera nk'umu superstar ku kintu runaka ariko wanakora n'ibindi bintu abantu bakaba bakumva bakavuga bati kumbe ibi bintu modepe yakomeza yabikora tu uyu muntu twari tuzi acamburiya mu kibuga ibi bintu yabasha kubikora akaba yabasha kuba nk'uyu muntu runaka turi gukeka giranga abantu ingero nyinshi ziriho Zidane abantu benshi ntago babashaga kumva ko yaba umutoza bitewe n'ukuntu yagiraga umujinya muramwiruka kupita umutwe materazi bakavuga bati uyu ni discipline ntago yabasha ku umutoza ariko ni umutoza mwiza ni umutoza wagiye muri Real Madrid afata ikipe arayizamura rero ntago kuba wenda Philippe yarigeze kuba wenda umukinnyi byatuma inshingano agiyemo atazazikura neza ahubwo abantu banamubwiraga bati amahirwe masa ibyo ugiyemo rwose uzabikore neza nk'uko wakinaga umupira neza ubundi yari mu centro midfield yakinaga mu kibuga rwagati ewana yarazi gukura imipira abantu benshi babarebye umupira hambere baramuzi cyane ubu rero yerekeje mu bijyanye no kwibera padiri uyiyeguriye imana si abantu benshi babishobora kuko n'ubu ngubu kugira ngo n'umukinnyi ugejeje imyaka 31 atarashaka biba bikubiye gakeya ubwo rero niyo ugiye ku mbuga nkoranyambaga ze cyangwa se ugasanga ukavuga utireka Sanchinge Philippe Steven ni umuntu kintu umuntu nyabaki usanga baranditseho ngo ni Irish priest ni umupadiri wo muri Irlande uyemerewe ni umupadiri rwose kwa kuvuga ngo ni umukinnyi ngo ni ibiki ubu ni umupadiri wemewe n'amategeko kiriziya iramuzi papa aramuzi ewa ubu ibaze nawe kubona umuntu waramubonaga mu kibuga ariko akaza akayoboka inzira zawe akavuga ati njyewe ndaje ewa natubane tuganire tujye dusangire divayi no mpamvu rero navuga ni abantu bakunze Manchester United bagakunda uyu mukinnyi ayikinamo akina mu kibuga rwagati bamwifuriza amahirwe masa mu nshingano yerekejemo zo kwibera padiri imbuga nkoranyambaga zacitse ururondogoro barimo barasakuza bati ibi bintu bibaho ibintu bimeze bite ariko byabaye rwose ubu tuvugana ku myaka ye 46 Philippe Mulrone ubu yabaye padiri ni priest yabaye padiri kandi tunaboneraho gusuhuza abapadiri disi bakunda la grace ya Afrika bayikurikira mwese tubifurize ibihe byiza rwose Imana ijye ibaha umugisha n'abandi bantu abasore urubyiruko rukunda la grace ya Afrika ariko bakumva babasha kwegera Imana bakumva bashaka kubana nayo bakaba bayegera mu buryo runaka kuko ngo nge nayiyegurira wenda ntago bivuze ko gukorera Imana ari ukwiyegurira ariko ushobora kumva ukunze Imana ukunda gusenga niyo mpamvu twaba tuti tubifurije rwose Imana yibaha umugisha kandi musengere channel yacu la Grace Africa ikomeze yagura imbibi ibintu bikomeze kugenda neza kandi twebwe twababwira ngo turabakunda cyane kandi tubifurije guhirwa umugisha uturuka ku Mana ukomeze ubane namwe kubera iyi nkuru yaciye ibintu ya Padre Philippe wana natwe tubaye abakristo niyo mpamvu tubasaba umugisha uturutse ku Mana mukomeze kugubwa neza cyane la Grace Africa ewana ni buri munsi tubapuretinga amakuru abagezweho turabakunda ciao.